Yego, hari ku munsi wo kuwa gatandatu. Intumwa z'u Rwanda n'iza Kongo bahurira I Rwanda muri Angola. Haragiye. Nyuma yuko Perezida w'u Fransa Emmanuel Macron yaravuze ati ibiganiro nibisubire mu maboko y'umuhuza Cyo Lorenzo. Akora igize n'ubundi ko bimaze. Kisekedi. Mbere yaho muri ya nama yari yabanje kugira atya aracomoka rigendera. Ariko ibiganiro by'u Rwanda byarimo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe byarimo Therese Kayikwamba wa Gina byarimo kandi Tete Antonio nawe hariya hari abari bagezeyo re yego barimo kuramukanya bati mu ngongere mugarike tubahaye ikaze twongere tutangirire kuri zero cyangwa dukomerezaho twari tugeze nubwo ya myanzuro yafuzwe ariko akayikwamba arayivuze narayumvise bya bintu byaje bihishwe gutya mbere ubundi mbere Kongo yari yaranze gusinya amasezerano nkuko Olivier Nduhungirehe yanabivuze ariko Therese Kayikwamba nawe akavuga yuko bitari ngombwa yuko bashyira mu bikorwa ayo masezerano kuko Rwanda rwari rwasabwe n'ubundi gukura intekerezo zarwo n'umutima warwo ku mutwe wa Fdlr ariko ba ministri bombi bumvikana Rwanda gahunda yo kurandura umutwe wa Fdlr no gukora ingamba z'umutekano u Rwanda rwafashe gukora izo ngamba z'umutekano uti bimeze bite rero abuse koko Kongo yemeye kurasa Fdlr yakoze kujya uvuga ngo Kuhiri chuvuga ngo reka reka. Ako ariko yakikora munda. Narebe kugwega none ntibyashoboka. Yabyemye. Kandi nawe uri umwanzi w'amahoro. Ntabwo ndu yesuwe Imana isabe imbabazi. Umwanzi w'amahoro rwose. Isabe imbabazi pe. Musabe imbabazi ngewe. Isabe imbabazi. Ndaze. Niba narebe guha kanibwa bwa mbere babivuze ngo bazahirasa ntibikore. Ubwa kabiri bakavuga ngo bazabigenza gutyo ntibikore. Ubu bwa gatandatu nibwo bari bukore. Aya babona ubwiza ukore ndego biri bukore ngo yabyemeye kanze nkurebera kanze ejo bundi ubushize je bahuye uhisaga ibihuha bagubwira nti bano bantu barabeshya ngo bayirashe nabo baburiye bawomega ngo nimwirukanye hakirikare tugiye kurasa ahantu muri tuzarasa turasa utwo tuzu mwemwe mwazamutse ruguru mwigendere sarabikubwiriye aha ngaha ubuse ubu ngubu babona ubwiza ukore gusa igihari Kongo nuko yemeye kurandura burundu umutwe wa Fdlr Kongo Urwanda ubundi se n'iryo ritagi itigeze byemera Urwanda yarabyemeye ikagira hari ikatwihora ikabireka ako ejo bundi yari yabyanze ubwo abakuru b'ubutasi b'u Rwanda na Kongo yewe harimo n'intumwa ya Rwanda bahuriraga Rubavu none none ubusa icyatumye babyanga cyagiye bagikosoye bemeye kubikora nuko akantu harimo kuka nuko aka kantu harimo kukabona cyokora niba byabaye haribe ari kugwimbira ngo bayemeye ngiye nciyengira ku cyatumye ubwa mbere bidakorwa ubwa kabiri bidakorwa ukambwira ngo ubwa kane kuri uyu munsi kuri inshuro nyuma y'abakuyo yo kuva mu hariya mu bunuza mu Bufaransa bakababwira ngo umupira mwongere mu subize murangura ujye gutera penalty ukambwira ngo nibwo bigiye gukora aka kantu nuko ntarimo kukabona ariko ntacyo kinzengereza dore uko ibintu bimeze ni ukuvuga Kongo irasabwa kurandura umutwe wa Fdlr bikajyana no kuvana ingabo z'u Rwanda ku butaka bwa Kongo bikajyana no kuba umutwe wa Fdlr na wa 2023 nawe ugomba kuvaho kuko Kongo iravuga ngo 90% by'abarwana n'abanyarwanda mubariye mu 2023 hanyuma 10% by'abarwana n'abagize mu 2023 nta kibazo abo bagize 10 bagize mu 2023 nta kibazo reka nyine nkubaze nyine bwetse nyine nkubaze abo ngo bagize 10% wende ngo nibo babishyira nibo mu 2023 mu 2023 niki cyatumye abo ngabo 10 babaho icyatumye abo ngabo 10 babaho bakabona izindi support zivuye handi simbizi wabanze ukumva se icyatumye iyo 90% yitwa ko ari u Rwanda ruri ku Rwanda ujye ubyikura hose ntabihakana za umunyarwanda nigeze ubonayo ntawe
Nibyo kugura rukora. Inka yaye. Ariko raporo z'umuryango wabibumbye. Raporo z'umuryango wabibumbye zigaragaza ko Rwanda ruri muri Kongo. Buretse gatoyi. Buretse gatoyi. Zigaragaza ko Rwanda ingabo z'u Rwanda ziri muri Kongo. Buretse gatoyi. Kaje ubundi imbere ya makoro se, makoro yavuze ko yaganira na Perezida Kagame isaha n'igice. Aganira na Kisekedi isaha n'igice. Tugarure ikiganiro cya makuru hano. Ati ingabo z'u Rwanda zirasabwa kuva ku butaka bwa Kongo. Ko tutabonye hari u Rwanda ruvuga rutari ko se mukomeza kutwakiza ko ingabo z'u Rwanda ziri muri Kongo kandi ntazihari. Warabibonye? Ariko u Rwanda mfite ahantu henshi handitse babihakana. Icya kabiri. Kongo iti u Rwanda nimukureho sisteme y'ubwirinzi mwashyizeho buretse kandi u Rwanda ibyo rwabyemeye ntabwo rwigeze rubihakana u Rwanda ruvuga yuko rwashyizeho ubwo bwirinzi kubera kwanga yuko umutekano mucyo uri hariya wakototera u Rwanda ariko ibintu najyanye no kuba hari umutwe wa FDLR uri hariya Kongo yemeye yuko igomba gusenya umutwe wa FDLR. Hanyuma yamara kubikora u Rwanda rugakuraho ubwirinzi kandi rwabyemeye. Ubwirinzi bwo erega mbere ntabwo bwari buriho. Tubibonye ejo bundi. Nabibona ngiye nabibwirwa ni ibintu bya air defense system ntabwo njye bimenya. Uri kumva? Ibintu bya air defense system ntabwo njye bimenya. Bado turabyemeye turabakura. Hanyuma bemera yuko ubwo umutwe wa FDLR uzabukuweho. Ubwo bwirinzi u Rwanda rwashyizeho buzakurwaho kugira ngo Kongo n'akarere bigire iki amahoro n'u Rwanda rukomeze rutekane kubera ko abarwanya u Rwanda M23 bigenda bite M23 wose yeza gahunda zayo zose zatumye igishyamba ibyo byaye mu 2023 nta birimo hano igihari nuko ingabo z'u Rwanda ziri ku butaka bwa Kongo ngo zigomba kuvayo muri make zicangure na M23 hanyuma rero buretse kuburiza kurenga aho ngaho gutese buretse zicangura na M23 hanyuma FRDC na FDLR ibyo bicangura gute kandi FRDC n'ubundi ubwayo izaba FDLR aribo babahaye akazi barabaza none se ubwo FDLR kwicangura na FRDC ni ibintu biri bugorane kandi n'ubundi FRDC ari igiye kujya kuri urwo ruhembe rwo kugira ngo irwanye FDLR ibishoboka ntabwo kino uyu mwanzuro ntubushukunda singaho nibe gutu tari bukunde urakunda ute se kandi ba ministri ubanye n'amahanga bihugu byombi barabyemeranijwe sinzi impamvu uri kumva yuko bidashoboka ba ministri aba perezida bateranye i Nairobi muri Kenya abateranye ahe mu bindi bihugu bitandukanye bemeranye imyanzuro myinshi yari ifite paji zigera muri 7 yose umwanzuro nta n'umwe wigeze ashyirwa mu bikorwa ngo uyu munsi nibwo bigiye gukorwa ubundi Nairobi ibiganiro bya Nairobi bitandukanye n'ibiganiro buriya bya Rwanda ibikaze ni ibihe ibikaze ni bya Nairobi basubira Nairobi rero uti gute ibikaze ari bya Nairobi muri ibiganiro bya Nairobi byo byagaragazaga ikibazo abanyekongo bafitanye n'uburyo cyakemuka ariko uyu munsi Rwanda yabaye umuhuza wo guhuza u Rwanda na Kongo ntabwo Rwanda iri guhuza abanyekongo ubu bwabo irahuza u Rwanda na Kongo uri kumva mu gihe Nairobi yahuzaga abanyekongo ubu bwabo unabyibuke abaye mu Venturo bigeze gutumirwa bagabwe invitation bagiye Nairobi kuki hari batabajyana i Rwanda ejo bundi bavuze ko ngo bikojejeyo ariko nta muntu waba twigeze tubona ariko nabwo Nairobi baragiye bagezeyo bahezwa ku marembo bati ntimwemerewe kwinjira uri batumyeho ninde icyo gihe wari umuhuza ari perezida w'igihugu cya Kenya ni ninde hanze ngo bagume hanze ngo ntimwinjire abakongomani banze yuko binjira ntabwo rero bizi bazi ko batumiwe kumeza matagatifu hari kandi bari babizi kandi M23 bari barabahaye ibaruwa ibatumira
abari bati ntago tuzi bikarangira bongeye gufata imodoka bakigendera ibiganiro bya Nairobi bitandukane n'ibiganiro bya Rwanda ikibazo rero kiri mu biganiro by'i Rwanda cyo gishingira ku kuba Kongo igomba gusenya imitwe ihungabanya umutekano w'u Rwanda ariko ntabwo Rwanda irimo kuza yungabanye Kongo icyo abantu bacyumve niyo mpamvu ibiganiro bya Rwanda bitagira ireme niyo mpamvu ibiganiro bya Rwanda ejo bundi twumva ngo byakubise igihwereye byakubise igihwereye kubera iyi mpamvu uratumira u Rwanda na Kongo basi bashyizeho umunsi ngo gahunda izatangirira cyangwa babe ntawo bashyize ntabwo bizaba ntawo bashyize bawushyiraho heze none se uzambwiye ko imikorane none y'ingabo z'u Rwanda na FARDC zakunda uko bagemeranirijwe rubavu nibyo nakubwira ibishoboka habanje ngo abashinzwe iby'ubutasi barahura urwihishwa tutabize inkuru tuyikora mu Bufaransa tuba turayizanye kuri Africa Intelligence bakorera mu Bufaransa bye niho bakorerega tuba turayizanye dusanga koko nibyo ibyavuyemo nk'imyanzuro nta kimwe cyashyizwe mu bikorwa ejo bundi ubu imyanzuro ariko yavuyemo imyanzuro yavuye gahunda kuba bari bugere buriya byagombaga kuba ku itariki ya 14 yindi 11 11 ari 14 hari ku wa gatandatu hari bari bahurira na match ntazi ngo ni niye bigomba gukina eh nange simbyina nanga kwiga oya ni APR yari bukina ndabyibuka na pyramide bakubitiye pfiriye uri murumva ico giye nibwo muri ibyo bigano hagombaga gufatwa itariki iyo operation yo kurandura FDLR izakorerwa Therese Kayikwa ico giye unabyibuke yuko haba ku ruhande rw'u Rwanda haba ku ruhande rwa Kongo bararuciye bararumira nyuma yaho nibwo twaje kubona amakuru avuga yasohowe na Africa Intelligence avuga ngo Madame Ministre ubanye n'amahanga wa Kongo Therese Kayikamba Wegina yavuze ngo u Rwanda rusubiza amerwe mu isaho ku byo kurandura umutwa FDR nyuma yaho Olivier Nduhungirehe nibwo yaje kuri X anyomoza ibyo Africa Intelligence yavuze kandi mu byo yasubije birimo ibyo Africa Intelligence yavuze tuze kureba niba kuri ejo bundi kwa gatandatu n'ubundi bwarenge baraterana berekeza i Rwanda ikindi gikome ntoze umbaza ku kintu cya M23 akurambira ngo M23 ingingo ya M23 impande zombi ntiziyumva ntizivugaho rumwe ni nayo ngingo inakomeye nawe kugira ngingo ikomeye ni ibyo bizagenda gute Kongo iravuga iti wowe Rwanda ni wowe ubushobozi bwose M23 kandi ukorana na M23 u Rwanda rutoya nge sinkorana na M23 kuko bariya ni abakongomani nubwo bavuga ikinyarwanda Kongo yemera bamwe nk'abakongomani abandi ntibemera nk'abakongomani according kuri ya mibare twaza tuvugana nasoye na niyo za raporo zose hanyuma ba minisitiri ubanye n'amahanga basabye umuhuza gushaka undi munsi bakaganira kuri iyo ngingo impande zombi zitemeranywaho ni nayo muzi w'ikibazo rero cyo mu burasirazuba bwa Kongo uwo nguwo ni wo muzi n'ubundi w'ikibazo byanze bikunze uracyageretse igisubizo ntacyo njyewe mbona ibiganiro bya Nairobi ari byo byari bifite ingufu kurusha ibiganiro by'i Rwanda igisubizo ntacyo kurusha ibiganiro bya Rwanda kuko nta na rimwe Kongo izatekana ntibibaho mu gihe umuhuza Lorenzo atabasha guhamagara izo mpande eshatu ni Kongo n'u Rwanda ni M23 bande bamubujije none se ubwo uwo para akaba yifuza ko icyo kibazo kiza gukemuka kigakemuka se u Rwanda ruravuga ruti abatumva impamvu M23 Rwanda nibo kibazo u Rwanda iyo ruvuze gutyo inyuma abantu duta dutekereza cyangwa se abandi bahita batekereza yuko u Rwanda rwaba runakigikiye M23 kandi koko nyine none se rutayikigikira urabihakana se ko rutayikigikira urabihakana ko rutayikigikira ariko ntibiyifasha niba u Rwanda ruvuga ruti umuntu utumva impamvu M23 irwana afite ikibazo hari ukwishyigikira birenze ibyo aguzwe n'abanyarwanda n'undi wese yabyumva hari ukwishyigikira birenze ibyo
kuva cyagiye kuva yajyaho kugezana n'uyu munsi imyaka 3 irashize mu 2023 ngiye kuburima Rwanda hera kera kwa ndabara 2021 sibyo ndabara 2021 ikibazo sibyo kuvana n'uyu munsi nabo kirakemuka kandi iki kibazo cyose tewe twigeze kugaruka ku mateka no intambara ya mbere n'iya kabiri uko byagenze uribuka James Kabarebe avuga uburyo Joseph Kabila yabaye iwe hafi umwaka wose Joseph Kabila uyu wabaye president wa Congo Kabarebe nuwo wazanye Kabila amugira umusirikare ukomeye sibyo ugira cyangwa president yewe mugize president abanje ku musirikare yabanje ku musirikare yabanje ku musirikare aba president ayo na mateka hari kandi ibyo bintu birahazwa amushyiraho twagarutse kuri RCD ngoma mbere ya Congo yavuye hariya petite de barriere ragenderi twagarutse kuri RCD goma uko yabayeho tugaruka kuri CNDP uko yabayeho nibindi kugera uyu munsi hari umutwe wa M23 kuba rero batamye icyo kibazo uko kigomba gukemuka impamvu ya 23 yavutse impamvu hari inkambi nyinshi z'abanyeko M23 yavutse ite baza ngo yavutse kubera icyo nyine kubera icyo biturutse kuri bande biturutse he hejuri kinshasa hejuri kinshasa guteze nose yaturutse kugira ngo babamagane hera kuri RCD gomereka kucyurimo kubyihunza byihunza kubera iki hera kuri RCD goma yabayeho kubera u Rwanda amateka niko bigaragaza rega niko bivuga hako RCD goma yigizwe n'abanyekongo none ariko ibaho bashaka uburenganzira bwa bigizwe mu ruhare na bande wibice ku ruhande ni ingabo z'u Rwanda zajyo mu ntambara ya kabiri hara muri Congo ndetse the same ni za Uganda zari hari neza Uganda zari zihari ngira abantu benshi barabyibuka bari ariko uyu munsi ukibaza uburyo u Rwanda ruza mu kibazo cya Congo kuki batazanamo Uganda iza kugira iteze kuki batazanamo Uganda Uganda kandi nayo ivuga ko ifasha umutwa 2023 kuki tazamo Uganda u Rwanda kabari rwo rubi kibazo ese uyu munsi u Rwanda rubi kibazo kubera umutwa Fdlr umuhuza agahamagaza u Rwanda na Congo hariya kuki atanarumva yahamagaje Museveni cyangwa ngo ahamagaze minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Uganda ariko ubundi nta nibwo arabonye yahamagara ubure rero abahuza umuhuza agombye guhamagara kuki umuhuza adahamagaza minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Burundi niba nahari aza kugira ate aza kugira ate none u Burundi utekereza yuko mudafite akaboko mu mutekano mucyo ugaragaramo hariya bafite imitwe y'abarundi ikora mu burasirazuba bwa Congo hariya santuza ya imitwe ya irahari ikorera hariya ariko mu bako kuca batabahamagara uyu munsi u Rwanda akaba ari bwo ruvuga kuva ku munsi wa mbere kugera ku wa kabiri ku wa gatatu umwaka ugashira undukaza wende Burundi ntabwo ubangamiwe niyo imitwe irimo hariya ntabwo wende Burundi ntabwo ubangamiwe nta kibazo bufite ubuki Burundi ntabwo ubangamiwe wende utabara sikorera ibarizwa ikorwa mu mashyi ikora amashyamba ya hehe sasa hariya none se ni gute Burundi butabangamiwe mu minsi ishize twabonaga ibisasu byaraswaga ibujumbura no muri zaga none se bigeze babyemera batabyemera batabyemera bemeraga yuko ibyo bisasu byaraswa ariko bagahindukira mu Rwanda ngo Rwanda ngo nirwo rwabiteye ariko iba hariya nibyo nakubwiraga nibyo nakubwiraga icyo cyo kutemera yuko iba hariya rero nacyo ni ikindi kibazo niyo mpamvu rero batabahamagara kuko ntabwo bazi ngo iba hariya ikindi cya kabiri impamvu nakubwiye ngo kuki Uganda idahamagara uyu munsi tujye kureba imitwe nka P5 tukareba nka RN se nyamwasa ntaheruka iko ngo hariya nyamwasa se afite abahe ntabwo yahunze kungira muri Uganda none se kuki Uganda idahamagara ngo nayo ijye muri ibyo biganiro kandi nayo ishobora kuba kimwe mu bihugu binaturukamo iyo mitwe y'iterabwoba yose itwara gisirikare ikorera muri Congo hera kuri ADF mu minsi ishize ADF ntabwo wumvise i Kigali hano ADF ntabwo bari baje kurasa ibisasu i Kigali urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB ntabwo rwagaragaje aba ADF bari mu Rwanda rukagaragaza n'ibikoresho bagomba gukoresha bakora ibisasu byo gutera i Kigali birimo za simukadi hakabamo n'inzembe n'ibindi n'ibiki byose ahubwo ayo makuru niba utayazi n'ikibazo gikomeye nahakana se mu minsi yashize RIB mu Rwanda yarabigaragaje ndumva nta myaka ibiri iciye wahari bibi bigaragaje ndabyibuka ADF se n'umutwe ukorera hehe si muri Congo si umutwe w'abagande ni ukuvuga ngo dore ikibazo u Rwanda mu karere nicyo gihugu kibaye ko ari ikibazo kuruta ibyo bihugu bindi byose turimo tuvuga binafite iyo mitwe yitwara gisirikare kandi bikomokamo
byose ikorera muri Kongo ntabwo genda byumva uburyo hahamagarwa urabona koko niba ibi nge bino byibino ntemeye ko bigomba gukorwa byuko FRDC iri bwijonjoremo FDLR FDLR bakayohereza iwabo kugira hafite niba koko kanje rwose niba koko izo ngabo z'u Rwanda ziri muri Kongo nubwo bwiri na president Kagame mu byashize aravuze ngo uvuga ko ingabo ziri z'u Rwanda ziri muri Kongo banze umenye impamvu ziriyo urumva uke muri icyo kibazo gituma zijyaga zagaruka urabona ikibazo cy'umutekano muke muri Kongo kizaba kigeza kwihereza umutekano muke muri Kongo kizaba kigeza kwihereza ese tubyizere ko iyo ndashaka yego cyangwa oya ntago ari ibintu byinshi oya kwikomereza kubera ko imitwe n'imyinshi ubu none iragera muri 264 kwikomereze muri zinge kuzindi buriya reka nkwereke uziko imitwe 250 iri ku butaka bwa Kongo ari imitwe y'iminyamahanga y'inyamahanga 14 gusa niyo y'abanyekongo imitwe itwara gisirikare 14 gusa niyo y'abanyekongo fata yo FRN nayikorera hari FRN ya FRN no irimo abarundi ariko irimo n'abanyarwanda rusesa bagina ntabwo ari umunyarwanda oya nababandi bapfeje ubundi bapfire mu kigega Kariste Sankara si umunyarwanda yaragarutse ariko se bagarutse bigenze bite ntabwo bari muri FRN Rudi urunana tabarayo Redi tabara pega 5 hakaza na uyu mutwe wundi nuwe RNC hakaza ADF iri hariya uzi mitwe iri hariya igihugu kimwe gishobora kuba gifite imitwe nk'icumi i ADF ziko ihabwa ubufasha bukomeye na Islamic State yeah. Umutwe wa Islamic State ukorera hose n'ahantu udakorera ngaye gukoreka dutegereze igihe bizashyirirwa mu bikorwa nibikunda buri muntu wese cyo yifuze niko uburasirazuba bubona umutekano ndetse n'ibihugu biri hafi nabyo bikabona umutekano wabyo ubwo bureka dutegereze turebe ariko ubwo ngubwo nyine buze ngo muzategereza ngana na heba ubwo mwaba muvuze ngo tegwa ngo tegereza se ngo ngo gutegwa umwemera gato ariko oya nabwo ari kuba umwemera gato te wo reka ibi bintu tubihange amaso nge bwo nshingiye ku masezerano yakozwe 2019 yo kurandura imitwe itwara gisirikare ku butaka bwa Kongo yari mu Rwanda Burundi Tanzania ndetse na Uganda Uganda ikaza kwikuramo byose byahise bipfa kandi ntibyanabaye nago byabaye none nyuma y'imyaka 5 ngo mugiye kurandura ngo none za Repubulika Demokarasi ya Kongo iremera kwikura amata ku munwa wa mugani w'umunyarwanda sibyo nakubwira nago bishoboka iyikuremo Fdlr rero dukomeza n'ubundi muri Kongo gutya wa mugabo n'ubundi mu uyobora kiriya gihugu ngo yabyanze kubwende ngo yabyanze kubwende gutya hakurya hari amukakomereza ntago bishoboka ntabwo byakunda ntabwo byakunda ntabwo byakunda reka ngwire kisekedi yavuye muri nama ya OIF yivumbuke wowe urinde wundi wo kuza kumubwira ngo duhure ngo tuvugane ngo muraganira ibiki kubera igize bataganira bari bataganira abamutera baza urabona umuyobozi yaraje agafata idutemikirera agahabwa misiyo n'isi aje nta butumwa azanye birakuraho komisiyo azayishyurwa ariko noza ubuhari azasi hari ase buraye gezeyo nayo namakuru azayabonye ibyo ajyana yabonye ibyo ajyana ako giye abantu baransetsa ngo intumwa ngo za Kongo cyangwa ngo hoherejwe ngo intumwa runaka ngo hanyuma ngo abakongomani ngo banga ngo kuganira nazo ese ubundi mpamuje mwiteze ko kuko ziri bubakundire none se kuki wemera ko baza eh yume ko abantu bazi wawe wamubuze ujya umva nkubwire se wowe wemera mvuze ngo nzaza kugusura kandi ngo sinzaza naza naza waza ujya he none se nyine ibyiza ni uko nza nagera ku marembo ukagakunkingurira nka subira ya maramasa nakuramukije byaterwa n'impamvu nshobora kubikwemera ariko nyuma nkavugane ubundi to namwemera ari ngombwa ra oya byakomeje kubitekereza mbere y'ukunyemerera ngo nze unemere ntege agafata agatike kanyobora ndimo ndavaza ipfiyongyo za munyaga nkajya muri gare ndatega moto uribuka rwa rugendo rwose rwo mu bitare bya rutonde azamuka gukaruhayi nkaza muri gare nkatega ibisi nkaza ubwo wagombye kurutekereza ndabaze n'umwe azavuye
ibwota amasina zikaza kazanga kuzikingurira erega nubundi impamvu iracyari yayindi impamvu iracyari yayindi uyo munsi mvuze yuko abanyekongo bayobewe n'umuntu bihitiyemo 10% sinaba mbeshye niko mbetekereza ariko nta muntu nshyiramo iyo ideology yanjye kubera ko uyu munsi Kongo maze kubona neza yuko hari zindi mbaraga ziri hejuru y'ubutegetsi sije nakubwira gase hari zindi mbaraga ziri hejuru y'ubutegetsi ibibazo byose biri muri Kongo ibibazo biri muri Kongo byose byakabaye byarakemutse burundu bikavaho urabona igihe bimaze byagombye kuba bimaze kino gihe kingana gutya cyangwa n'abantu bari ahantu runaka babifite inyungu badashaka izo nyungu bazibura nibyo nabyo twabirebaho reka twikomereze n'andi makuru nubwo nyine ngo yanze kwakira intumwa za EU arabwira ati ntago bishoboka ko tugomba kubonana ubwo butumwa bwanyu ni mu busubizeyo cyangwa mu bunyohereze kuri ntuza kuri WhatsApp Eh. Amwereza ubutumwa kuri WhatsApp.